ese wabigenza ute cyangwa se wabyifata mute usanze Kristo koko yari umwirabura? Kristo umwami n'umukiza wacu usanze yari umwirabura, wabyifata mute, wabigenza ute? Reka turebe hamwe uyu munsi, turebe n'igihe gisigaye kugira ngo ukuri kuze hanze, kuko byanze bikunze ntawe uzakumira ukuri ugomba gusohoka hanze. Abantu benshi baravuga ngo kuba abantu bavuga ngo Kristo yari umwirabura ngo ntacyo bimaze, ntacyo bihindura. Noneho ukibaza uti niba ntacyo bimaze, kuki mu mazu yabo y'abantu harimo amashusho ya Kristo ari umuzungu? Niba ntacyo bimaze. Abantu benshi rero ukuri ntabwo bakuzi, na 99.9% ntabwo bazi ko ukuri ko Kristo koko n'ubundi yari umwirabura. Ikibazo aho kibera nuko Abaroma bamwishe, bari bazi uwo bica. Ashobora kuba yari umwirabura cyangwa umuzungu, ibi ntabwo ashobora kuba umwirabura n'umuzungu cyane. Ari hano ku isi byanze bikunze Abaroma uwo bishe bazi uwo bishe. Reka dukomeze turebere. Rero naje gusanga ibi bintu biri dangerous, biteye ubwoba, kandi bikaba no gusuzugura Imana bikomeye, kugira ngo bafate ishusho bayishushanye hariya. Imana ivuga ngo nimuzakishushanya mukora cyangwa musenge, bakayigira umuzungu. Ariko noneho ukuri kwatangira kuza hanze, abantu bose bamaze kumva ko Kristo yari umwirabura, abantu bagatangira kuvuga ngo nta kamaro bimeze, ntacyo bivuze kujya ku bwoko bwa Kristo uko yasaga. Yari hano ku isi afite uko yasaga ate rero? Impamvu nuko mu byanditswe navuga ngo mu bihe bya nyuma ukuri nyakuri uzaza hanze. Nibyo biri kuba rero, kumva ko tumenya ko Kristo yari umwirabura, kandi no akaba yaraje kugira ngo akize intama ze zari zarazimiye, n'abanyamahanga bakongeraho bakinjiramo. Ibi byose nibyo baduhishe, ariko bari bazi ko ubwo kuri kuzaza hanze. Niyo mpamvu rero ubu hari abazungu benshi cyane bari kugenda bigisha ko Kristo yari umwirabura. Abo bazungu bose bari kwigisha ko Kristo yari umwirabura, kuko bari guhura n'ingorane, imiryango yabo iri kwitandukanye nabo, bakavuga ngo nimburamukoro, ibyo bavuga ntabwo babizi, kuki babivuga. Ariko abo bazungu Imana yabahaye ububasha bwo kuza hanze ngo babivuge. Bazi neza ko bari kwitandukanya n'ikinyoma cyabeshywa abantu imyaka ibihumbi n'ibihumbi, ubu ngubu kikaba kiri kujya ku mugaragaro. Kandi niko byanditse ko mu minsi ya nyuma ibyo binyoma byose bizajya hanze. Nta cyakorewe ahatabona kitazajya ku mugaragaro, biranditse. Abazungu rero, harimo umuzungu umaze iminsi yigisha ko abirabura bose bo muri Bibiliya bose bari abirabura, kongeraho na Kristo ko yari umwirabura. Ikimenyimenyi uwo muzungu mu gihugu cya Philippines ibyamubayeho, aho yigisha ko Kristo yari umwirabura, bagenzi be bandi b'abazungu bari muri Philippines, atari abafilipine, atari abaturage muri Philippines, abazungu nyabazungu bari mu kindi gihugu, baragiye bafata urusengero rwe bararutwika. Kuki barutwitse? Kubera ko bonisha ko Kristo yari umwirabura. Ibyo bintu ntabwo ugomba kubyigisha, ngo nubwo byaba ukuri ntabyigisha. Urumva? Ibaze ibi ku isi yose, ibihugu by'abazungu, ko Kristo yari umwirabura, n'abigishwa bose bari abirabura, n'abahanuzi bari bose ba kera bakomeye bose bari abirabura. Nibyo bizateza akaga ubwoko bw'Imana. Gusa yagerageza kuvuga ni ese hasigaye igihe kingana gute kugira ngo ibyo bintu bijye hanze, abantu bose babimenye. N'abagishidikanya bashidikanya, bari mu bintu wenda tutazi, bavuga bati Kristo yari umuzungu, ariko abashidikanya ukuri nikumara kujya hanze bizagenda gute? Abantu nahise mbona ko ntabwo bemera Imana. Abantu benshi bavuga bibeshya ko bemera Imana cyangwa bakunda Imana, ariko nifatseho urugero ndavuga nti reka nkunda Imana n'umutima wanjye wose, n'ubwenge bwanjye bwose, n'imbaraga zanjye zose, soma ijambo njye mu ijambo, ndigemo kuko ndebe ko nakunda Imana bigashoboka 100%. Nasanze ari bikomeye. Kristo nawe aratubwira ngo kugira ngo nkurikire, ufate umusaraba wawe nkurikire, ntibyoroshye. Biranditse hano muri Bibiliya, biranditse hano. Nibyo nanjye nigeragejeho, ndavuga reka ndebe koko uko bimeze,
ndebe ko nanjye no mu gihe cya kera ukuntu bagenda na Kristo, aho nahoraga nibaza impamvu babaga bari kumwe na Kristo kandi no kumwemera no kumukurikiza n'uko bimeze kose muri Bibiliya bikabananira. Nabyifashe urugero nsanga abantu bakunda Imana cyangwa bemera Imana bakora ugushaka kw'Imana bya nyabyo bakeya. Hano rero naje kubona ko uku kuri ko Kristo yari umwirabura, n'abigishwa be barabirabura, n'abahanuzi bose barabirabura, Bibiliya yose ari iy'abirabura, niko kuri kuzaza hanze ukabera abantu akarore, ariko kuzateza amakuba y'imperuka. Uko kuri niko kuzateza amakuba y'imperuka, kuko abantu bose bamara kubimenya bakabona ko bareshwe. Abenshi bazaza hanze bavuga bati Yeremiya 19:19 ariko ko twarazwe inyuma gusa, hazaba amakuba, habe akaduruvayo kenshi kubera ko ukuri kuzaba kuje, kuzatuma abantu benshi biheba, abandi babone ko amazi yarenze inkombe batakibasha kwihana. Kandi uzi ubwenge ubu yakwitangira kwihana ubu ngubu kugira ngo nibiba muri iyo minsi isigaye, kugira ngo bibe ukuri kujye hanze gutwikira isi yose. Ntabwo ari kera tangira n'ubu wihane, noneho nibijya kuba bizasange uri aho ugomba kuba utari mu biyobera. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.